akaba umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango RPF Inkotanyi. Kuri uyu mwanya tubahaye ikaze muri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'uko amategeko n'amabwiriza abiteganya, kuri uyu mwanya tugiye kwakira kandidatire y'umukandida uhagarariye umuryango RPF Inkotanyi ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Turabasaba Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'uko amategeko abiteganya, ko mudushyikiriza ibisabwa umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika nk'uko amategeko abiteganya. Yose biri hano. Murakoze cyane. Ibaruwa itanga kandidatire umwirondoro, amafoto abiri magufi y'amabara, icyemezo cy'amavuko, fotokopi y'ikarita ndangamuntu, inyandiko y'uwifuza kuba umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu. Icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko. Icyemezo cy'umutwe wa politiki cyangwa cy'ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki. Icyemezo kigaragaza ko umukandida yatanzwe n'umutwe wa politiki cyangwa ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki. Icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kuwumenyekanisha. Icyemezo cya muganga wemewe. Icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda. Inyandiko ihamya ukuri, inyandiko zikubiye muri dosiye y'umukandida. Ikirango kigaragaza ishyaka rya politiki.
Shiramo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi, ibyangombwa bisabwa n'amategeko turabona byuzuye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umukandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika, tugiye kubashyikiriza icyemeza yuko twakiriye izo nyandiko, mukagishyiraho umukono, nanjye nkagishyiraho umukono. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ukaba umukandida umwanya wa Perezida wa Repubulika watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi, twishimiye kubashyikiriza kopi y'ibisabwa n'amategeko mwatugejejeho, kuko byose twamaze kubisuzuma, twabonye nk'uko bisabwa mwabitugejejeho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ukaba n'umukandida umwanya wa Perezida wa Repubulika mwatanzwe na muryango wa RPF Inkotanyi, twagira ngo tubashimire yuko igikorwa kigenze neza kandi tubifurize amahirwe masa. Umuhango wari uduteranyirije hano ukaba urangiye. Murakoze cyane. Uyu nta nubwo ari umuhango gusa, uyu ni igikorwa cy'ingenzi gishimangira demokarasi, kandi nk'umuryango RPF Inkotanyi twemera principe ya demokarasi, twemera ko ibihe bigera abantu bagavugurura ubuyobozi bw'igihugu. Niyo mpamvu rero iki gikorwa cy'uyu munsi cyo gushyikiriza kandidature y'umukandida w'umuryango FPR Inkotanyi, urwego rubishinzwe mu gihugu, komisiyo y'igihugu ishinzwe amatora, ari igikorwa cy'ingenzi kandi gikomeye. Twemera twese ko ari intango y'urugendo rugamije kuvugurura ubuyobozi bw'igihugu. Abaturage baramutse bongeye kugirira icyizere umuryango RPF Inkotanyi bakabatora, musanga ari biki mutakoze mu myaka ishize muri ku butegetsi mugiye gukora uyu munsi? Tumaze gusohora igitabo
cyitwa manifesto ni ukuvuga gikubiyemo projet umushinga w'ibyo twifuriza gukorera abaturage. Mu minsi mikeya turaba tugisakaje, ariko icyo navuga mu magambo makeya nuko icyambere hari ibyo twakoze, hari byakozwe mu nkingi eshatu: inkingi y'ubukungu, inkingi y'imibereho myiza y'abaturage n'inkingi y'imiyoborere. Ni inkingi twagendeyeho kuva umuryango FPR Inkotanyi watangira kuyobora iki gihugu. Ibikorwa byacu rero bikubiye muri izo nkingi birivugira ubwabyo. Iyo ubibonye hanze aha ngaha, urwego abanyarwanda bagezeho rw'ubukungu, mu rwego rw'ubukungu, urwego rw'imibereho myiza y'abaturage, ntabwo ndi bujye kurondora ngo iki n'iki twakoze. Ariko noneho niki tugiye gukora? Turabanza dushyigikira ibyo twagezeho bitazadusubirana inyuma. Byo birumvikana, ntitwaba twarageze ku by'igihugu kigezeho uyu munsi n'isi yose ibona ngo noneho byongere bisubire inyuma. Icya mbere rero ni ugushyigikira ibyo byagezweho. Icya kabiri ni ukongera guharanira imibereho myiza y'abaturage, ubukungu bwabo, kugira ngo nabo ubwabo bihaze, ntituzajye duhora dutegeye amashyi hanze. Ikindi no gukomeza umutekano, ubusugire bw'igihugu n'umudendezo w'abaturage wa rubanda. Ndasubira ku kivuga ngo imyaka mumaze ku butegetsi, ni izihe ngorane zikomeye mushobora kuba mwarahuye nazo ukaba muti iki kibazo cyari gikomeye kuri ubu butegetsi twari tuyoboye uyu munsi mukinahangana nacyo, cyangwa niba cyararangiye? Ikibazo cya mbere gikomeye mu gihugu cyacu ni ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ikintu gikomeye cya mbere twagize ni uguhangana n'izo ngaruka zabaye, kureba abantu bari barabuze icyizere cyo kubaho, kugira ngo tubagarurire icyizere cyo kubaho, kubashakira uko babaho, aho batura, icyo barya, uko mbese bya bindi byangombwa by'ibanze. Ariko ibyo ngibyo tugeze aho twizera ko abanyarwanda mu buryo bumwe cyangwa ubundi bafite icyatuma babaho. Noneho rero turareba iterambere uko iki gihugu cyacu kimeze uyu munsi. Turishimira mbere na mbere aho twageze muri iryo terambere, ariko turareba imbere tuvuga ngo ejo hazaza umuturage azaba amerewe neza kurushaho. Guhangana rero n'izo ngaruka nicyo cyadukomye mu nkokora cyane, kuko n'ibyo dukora byose bigenda bihura n'izo ngaruka z'aho igihugu cyari kigeze muri 1994 naho tugeze ubu ngubu. Ariko rero icyo dufite imbere ni umuturage, ndetse ni nayo mpakanizi cyangwa nsanganyamatsiko y'ingenzi muri aya matora tugiye kujyamo, ni umuturage ku isonga. Kuko icyo dushaka cya mbere ni uko umuturage yitabwaho uko bikwiye muri izo nzego zose nagiye mvuga. Ngira ngo rero ibyadukomye mu nkokora byo birahari, kandi byose byagiye biza ari ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, byaba mu rwego rw'umutekano mukeya twarwanye nawo ubu igihugu cyacu kikaba kiri mu mudendezo, byaba ari uburyo bwo kuzamura abaturage kugira ngo babeho neza. Ibyo byose twagiye tubikora duhangana na za ngaruka, ariko ubu tumaze kubona ko twigejeje ahantu bitakibaye ikibazo kuri twebwe, ahubwo imbaraga zose tugiye kuzishyira mu kurushaho gushyira umuturage aho yakumva rwose ko aterereye ameze neza. Urugendo rurahari, abanyamuryango ba RPF murabasaba iki? Abanyamuryango ba RPF rero icyo tubasaba cya mbere ni ukumenya uko bitwara muri bagenzi babo. RPF ni umuryango ugendera ku mahame y'iterambere kandi rihuje abantu bose, hatagira umuntu usigara inyuma. Abanyamuryango inshingano bafite ya mbere ni imyitwarire, uko bagomba kwitwara imbere y'abandi, niyo noneho gufatanya no gufashanya kugira ngo bafashe abandi banyarwanda, ndetse yewe banabazane tugendere rimwe twese. Kuko niba uyu munsi tuvuga ko dufite ishyaka riri mu twa politiki kuri majoritaire muri iki gihugu, ariko dukeneye n'ubundi
ko twagira abanyarwanda benshi niba atari bose kugira ngo tugendere rimwe, byo ye kugira iki cyatuviramo igihato.